amuganga ntakana gatoya ntanu tunini twijana bampaye uko nageze kwa muganga niko nasohotse bwo kuva icyo gihe nubwo ndi mu rugo meze nabi ndi kureba gutyo gusa mu byukuri ngera ngo ahubwo nisi giye kungwira pe ntago nari nzi ko umuntu yahura n'ikibazo afite ubwishingizi nari nzi ko ibintu nk'ibi ko umuntu utagira ubwisungane mu kwivuza aho muri iyo nzu wageramo ntakana nakamwe kitwa kokuri umudamu iyazanye icyo gihombe ducungana no kukiryaho gishoro gusa tukaryaho bice nabo tugasigira akana nk'aka ngaka mu gitondo kagaba duciya igikoma cyo cyaribagiranye none iki kibazo cyawe urumva ari nde wagitura ninde wasaba ubufasha ubivugira hano kuri kamera yo mu Bavu TV kuko iki kiganiro kiragera kure ninde wumva wagufasha kugira ngo ikibazo cyawe gikemuke cyane Shuti bakunzi b'umubavu.com n'umubavu TV online reka twongere tubashimire cyane turabakunda cyane ko mukurikira ibiganiro tubagezaho mukagenda murushaho no kuduha inama n'ibitekerezo mutubwira muti mu bigenze gutya byose biba bigamije kubaka turabashimira cyane rero mukomeze muduhe uwo musanzu kugira ngo twese turusheho kubaka u Rwanda twifuza tutizimbye mu magambo rero kuri kamera yo mubavu TV ngira ngo mwabonye umuntu turi kumwe turagira ngo tuganire nawe atubwire icyatumye yifuza kuganira no mu Bavu TV atubwire ikibazo afite kugira ngo kirusheho kumvikana kandi iyo binyuze hano abo bireba babyumvishe kugira ngo nabo barusheho kubikemura twese turusheho kubaho mu buzima bwiza bumeze neza reka tumuhe ikaze kuri kamera yo mu Bavu TV atangira twibwira nakoze nitwa Emmanuel Niyonsenga ntuye mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muyombo mu kagari ka Kinyama mu mudugudu wa Kugingo nagize ikibazo cyatumye nganira namwe nari ahantu ndimo mpinga mu murima ndanyerera ahantu hari mu gihe cy'imvura ejo bundi mu kwa gatatu wa munsi w'umukingo mvunika igufwa ry'itako nabashije kujya kwa muganga i Masaka bancishije mu cyuma kuko basanga nagize ikibazo bama transferi njya i Kanombe ngeze i Kanombe muganga wa Nyakire yarambwiye ati ese nta bundi bwishingizi ukoresha butari mituelle de sante namubwiye ko nta bundi mubwira ko ari mituelle yonyine nkoresha ubwo rero yambwiye ko mituweli yonyine itabasha kumfasha mu kibazo mfite yambwiye ko bihenze cyane bifata amafaranga menshi ndibuze ko babwira imbere gatoya nta kindi nakoze yanyandikiye agapapuro kabasha kumfasha wenda mbonye umuntu wanera inguka kuko ubusanzwe ngenda umukene uciriritse cyane urwo rupapuro yamaye yarambwiye turamutse ubonye umuterankunga wamwereka uru rupapuro iyi fagitire ukwingana kuko ngerenze ubushobozi bwanjye kure cyane ubwo navuye kwa muganga nsubira mu rugo noneho nigira inama yo kujya mu nzego z'ibanze kugira ngo ndebe hari ko hari ubufasha buba mu nzego za leta ko bangoboka mu kibazo nk'iki ngiki kindemereye naragiye njya ku murenge njya mu karere ngeze mu karere nsanga nta bufasha bwo kumvura bwanyishingira buhari nigira inama yo kwandikira RSSB nk'abantu bahagarariye ubwisungane mituelle de sante dukoresha ariko nari mpizeye igisubizo ko bari bumfashe nk'abantu kuko kwa muganga banciye amafaranga miliyoni 3,057,000 kuko jyewe ntayo mafaranga amafaranga sindayatunga n'umunsi umwe nta n'uwo mu muryango wacu yafite ubwo rero RSSB igisubizo bampaye bambwiye ko mu by'ukuri batariyubaka batabasha kunyishingira ku kibazo nk'iki ngiki ibaruwa bagushubije urayifite RSSB yagushubije urayifite ibaruwa banyandikiye ndayifite tube igisubizo RSSB yamuhaye turayibona ibaruwa ya RSSB yanditswe kuwa 21 z'ukwa 7/2020 yandikiwe Niyonsenga Emmanuel na nimero ya telefone bayisizeho ivuga impamvu ubufasha mwasabye igira iti tumaze kwakira ibaruwa yanyu isaba ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB ishami ryacyo ry'ubwisungane mu kwivuza mituelle ubufasha bwo kwivuza mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal
turabamenyesha ko mitueli ikiyubaka ikaba itaragira ubushobozi bwo kwishingira ubuvuzi bwo muri uru rwego niyo mpamvu rero nta buryo RSSB ifite kugeza ubu bwo kubishyurira mugira amahoro yasinyweho na Rugema Nshuro umuyobozi mukuru none RSSB imaze kugusubiza ibaruwa ikubwira ko ikiri kuyubaka ngo nta bushobozi iragira bwo kuba yagufasha muri uru rwego wabyakira ute cyangwa se uri gukora iki nyuma yabyo ngiye mu byukuri byarantunguye kubona bambwira ngo nta bufasha bafite bwo kunyishingira kandi nubundi aribo ngiye gunda kumva ibiganiro kuri radio bavuga ko ufite mutuelle de santé atarembera mu rugo ko mutuelle de santé igobo ku muntu igihuye n'ikibazo kirenze ubushobozi bwe njewe ari nakandi ahubwo nabonye bansubije gye nago nari nabasabye kwivuriza ku bitaro by'umwami Faisal nk'uko ubibonye ku ibaruwa ku gisubizo bampaye nago nari nasabye aho nivuriza kuko nubundi nari nabagaragarije ko nagiye Masaka ni Kanombe ubwo rero nyuma yo kuva muri RSSB bamaze kunsubiza iki gisubizo numvise koko kumbuze uburyo mbigenza numva ahubwo ndihebye mbura uko mbigenza nta kindi nagombaga gukora numvaga ko hari isingwiriye nibona bateganyagaho igisubizo cya nyacyo none kugeza ubu ngubu wenda dusubira inyuma twari twaguha umwanya kugira ngo uvuge neza ikibazo ufite mu by'ukuri wavunitse ku ruhe rugero ku buryo watubwiye ko biri gusaba amafaranga arenga miliyoni eshatu wavunitse ku ruhe rwego ku buryo byasabye buriya bushobozi bwose navunitse ku rwego rukabije kuko ubu aka kaguru mureba mu hanga mwitako igufa ryaracitsemo imbere ku buryo muganga yambujije kuzongera nageze kwa muganga ngenda ngiye no ku kibando ambuza kugenda ku kibando ansaba kugenda mu mbago kugira ngo ntazakebana uruhande rumwe igufa imbere ryaracitse birangirye hakabyimba cyane nge nkagira ubwoba ngiye hari no gupfa arabyimba harandya ndyamira uruhande rumwe simbasha kwicara akanya kanini sinirumwe ndya mwanya munini simagara umwanya munini ndi kibura buryo n'ubu no kugira ngo menje naho ngaho kugira ngo ndeye kwa rufasha nabona iyo magaze kumanda abagira neza baramfasha bakanereka kuri moto usanzwe nari umuntu ugenda neza mfite imbaraga nta kibazo ngira na kimwe ubwo rero muganga akimara kureba ifoto ivuye muri radiography niwe wahise abona uburemere bw'ikibazo uko bumeze na amafaranga kugira ngo bance amafaranga angana gutyo nuko bari babonye uburemere bw'ikibazo bambwiye ko bagomba kwishyiramo insimburangingo none uti bamaze kubona uko ikibazo kimeze bagira ubwoba uraza wicara mu rugo none ntabwo uburibwe ntabwo uribwa uburibwe ndaribwa byo ku rwego rwo hejuru ndaribwa ku rwego rwo hejuru cyane noneho no kuba ndaribwa ku rwego rwo hejuru cyane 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 sinza uko nabivuga noneho niyo bimfatanije n'ikibazo hari cya corona n'imihangayiko mfite urumva kuva ku itariki 21 tujya muri lockdown njye nahise ngira icyo kibazo muri corona ntago ndegere ngira ikintu nkora kuva icyo gihe ubu nanyira inzu iyi ngiye guhera icyo gihe sindamwishyura agafaranga na kamwe ubu noneho yampaye n'itangazo ry'uko ngomba kumuvira mu nzu ubusanzwe wakoraga iki mbere yo kugira ibibazo umwuga w'ubwubatsi ndi umufundi ubusanzwe nabagaho neza ntago cyari bingoye mu buryo bwo kubaho kuko abana bangaha mureba nabashaga kubahahira mfite umudamu w'ungu ufite akazi katoroshye ko kujya ajya guhinga mu gishanga yaza n'igihumbi ducungana no guteka rimwe ku munsi nimugoroba sata ntabwo kurya bikunda ku buryo ikibazo njye ngira kinkomerera nk'aka kana ureba hariya hari uwo kajya karira ati papa ibiryo cyangwa igikoma umva agahinda karanyishe nanarira ndi umuntu wabahahiraga nkababonera icyo kurya nyir'inzu cyakora yari yagerageje kunyihangana ariko noneho nawe yararambiwe umaze babwira abantu baduteze amatwi umaze igihe kingana iki utamwishyura twari twagize ngo aha ni iwawe na kazu ni akawe oya aka kazu ntabwo ari akanjye ndagakodesha nkagodesha 15,000 nishyuraga ku itariki 30 za buri kwezi guhera ku itariki 30 z'ukwa gatatu kugeza uyu munsi wa none nyine uzisindamo n'amafaranga 1,000
ahubwo nuko hari aba umuntu usenga akaba nawe areba ikibazo nagize akabura aho ahera ariko noneho yarambwiye ngo kwihangana muvandimwe noneho birananiye kandi nawe nta bundi buryo ufite nta bundi buryo mfite noneho nkibaza buryo navangaha ngo njye handi nta bisaba kwishyura mbere bikambera iki ntawe werekera ntacyo nakwerekera pe tugikomeza kuganira utubwira ikibazo wagize ubundi nyirizina iki kibazo wakigize mu kwezi kwa kangahe kugira ngo nabwo tumenye igihe wagiriye iki kibazo iki kibazo nakigize ku itariki 8 z'ukwezi kwa kane n'ubundi muri corona virus abantu tutajya mu kazi tuba mu rugo gutya gusa nibwo nakigize none mu byukuri ishusho y'ubuzima ubayemo muri iki gihe uretse kuba inzu nta buryo bwo kuyishyura n'imibereho no kubona icyo abana barya mu byukuri izi nzego zose wegereza ubuyobozi bwo mu nzego z'ibanze yaba akagari umurenge akarere nta buryo bagaragaje bwo kugufasha ngo ube wakwivuza mu byukuri aho hantu hose nageze guhera muri urwo rwego rw'ibanze ku kagari ku murenge kugera ku karere nta bufasha nigeze mpabona bwamfasha mu buryo bwo kwivuza kwivuza nicyo kintu kiba gikomeye cyane noneho naho muri RSSB ngira ngo wabonye ibaruwa bansubije uko imeze mbayeho nabi bikobe bikabije cyane mfite ikibazo kitanyoroheye habe na gatoya ndababaye none uti birumvikana kandi biranagaragara nene ikibazo gikomeye kuba usabwa ari amafaranga ukavuga uti amafaranga nta nubwo nigeze nyabona nta nubwo nigeze nyatunga nyuma yuko iri abaruwa twabonye ya RSSB bagusubije ku itariki 21 nizo zanditseho nyuma yaho ntabwo igisubizo wumvishe kikunyuza cyangwa nta kindi kintu wongeye kuwarekeye aho nta no kuba kongera kubatakambira Mzi ukuri ntabwo nagombaga kongera kubatakambira nabashyikirije ibaruwa yanjye habaho igihe cyo kuyigaho nabo ubwabo nyuma bamaze kuyigaho bari bambwiye ko hari inama izaba inama imaze kuba ngo bamaze gusuzuma nibwo bansubije ntabwo nongeye kubandikira bwa kabiri ahubwo numvise mbuze uko mbigenza kuko nibwo nari neza igisubizo cyanyuma ubwo kuva icyo gihe n'ubundi ndi mu rugo meze nabi ndi kurebwa gutyo gusa mu by'ukuri ngira ngo ahubwo nisi igiye kungwira pe ntabwo nari nzi ko umuntu yahura n'ikibazo afite ubwishingizi nari nzi ko ibintu nk'ibi ku muntu utagira ubwisungane mu kwivuza ariko ngiyeho ikintu cya mbere njya nubaha n'ubwisungane kugira ngo aho kugira ngo mbone icyo kurya nta nagishaka nyuma ariko mbere ubwishingizi mituweli yabonetse mituweli yabanje kuboneka ariko ubu naratunguwe kuba meze gutya mba mu rugo ube inzu ureba gutya nta n'ahantu wabona akantu kitwa akanusu karimo kw'icyo kurya aba bana nk'uwo aka niko kajya wenda kamaze kumenya ikibazo papa wawe nagize we amaze kumenyera ko ntacyo kurya yabaza nakubwiye ko kariya ko iyo karira ibiryo kajya kantera agahinda nkumva ndareze umuntu ufite imbaraga mfite amaboko namuhahiraga ariko ubu ngubu kuva icyo gihe abandi bagiye mu kazi korona basa n'abadufungure batworohereje ngiye guhera icyo gihe korona yatangira kugeza amagingo aya ni ukuvuga ngo wowe umeze n'ubundi nk'ukiri muri guma mu rugo umuntu ukiri muri guma mu rugo yego none nyuma yo kubona iki kibazo nyuma y'ibyo byose wirukanse buri ubufasha ubu ngubu uri gukora iki ubu ntacyo ndi gukora ahubwo nifuje ko nibura hari imana yonyine niyo nahari ikibazo cyanjye kuko nta nk'inzego z'ibanze ikibazo nimba baracyumvise bakagera ku karere bikagera aho hantu hose sinzi niba ari uko wenda tuba tutazi n'ahantu wenda hisumbuyeho cyane ni ukuri njye numvise nta kindi cyo gukora mfite izi mbago se zo ugenderaho zaje zite wazibonye izi mbago ngenderaho kugira ngo nzibone muganga akimara kumbwira ati ahubwo nukomeza kugendera kuri iki kibando uzakebana urubavu noneho n'ikibazo uri kwiyongerera ikibazo hari umuvandimwe wari warakoze agisida nawe
naragenda mutakambira ni muvandi ndwanaho andwanaho kuko muganga yari yazinyandikiye kandi nta bushobozi bwo kuzigura mfite andwanaho arazineza nizo nari kuba nifashisha wese yasigaye yaramaze gukira arimo koroherwa agezaho agenda nambagwa afite nagize ngo ni nko kwa muganga bazi guhaye kwa muganga nta kantu na gatoya nta tunini tw'ijana bampaye uko nageze kwa muganga niko nasohotse none mu byukuri ikibazo ufite kirumvikana nta no ukwirirwa tuvugaho byinshi cyane ikibazo ufite kirumvikana ufite ubwisungane mu kwivuza mituwere kandi nicyo badushishikariza kuvuga ati umunyarwanda wese niyitabire kuyitanga nayitange ku gihe kugira ngo yiteganyirize nta wamenye ejo ushobora gukora impanuka ushobora kubigenza kuwundi ibibazo ntibiteguza ukaba wakwivuza none iki kibazo cyawe urumva ari nde wagitura ninde wasaba ubufasha ubivugire hano kuri kamera yo mu Bavu TV kuko iki kiganiro kiragera kure ninde wumva wagufasha kugira ngo ikibazo cyawe gikemuke cyane ko wicaye mu rugo nturi kwivuza wenda ibibazo birimo no kwiyongera mu mubiri ninde wumva wagufasha iki kibazo cyawe kigakemuka ukivuza mu byukuri nk'ubu nkunda gukurikira ibiganiro ku maradio umuntu uba wibereye aha ngaha mu rugo iyo badushishikariza gutanga mituweli de sante pe numva ari byiza kuko iratugoboka kenshi na kenshi ariko nkimara kubona ko imituweli gye nta kintu irimo ifasha ubu ngubu numvise ikibazo cyanjye nibura kereka nka perezida wa repubulika wenyine niwe ugira imbabazi hari ibintu byinshi akorera abantu hirya no hino mu bibazo byabananiye kereka nk'iki kibazo aramusa wenda cyumvise akumva ko hari umunyarwanda umeze gutyo nabi mu rugo kandi afite ubwishingizi bwa kamugobotse rero cyane numvise mvuze uko mbigenza numva ko kitse witakaho mu juni na hari iki kibazo yarumva ngo hari abagira neza babaho bakabafasha umuntu bakamugoboka akajya kwa muganga mbamvuga ni sinzi uko bizagenda kugira ngo mbone ko nagera kwa muganga nubwo imibereho imeze nabi wenda niyo byanarorera ko ibyo kurya n'ibiki byose mbere na mbere kubona ubuzima ubuzima nibwo bwibanze kuko ndamutse mbonye ubwo buryo bwo kwivuza bambwira ko hari insimburangingo izakoreshwa kugira ngo nongere nkomeze ubuzima neza urumva ndamutse mbonye insimburangingo nakomeza nkabaho neza abana nibongere kujya bandera mu maso aho muri iyi nzu wageramo nta kantu na kamwe kitwa ko kuri umudamu iyo azanye icyo gihumbi ducungana no kukiryaho gishobora gusa tukaryaho bike nabo tugasigira akana nk'aka ngaka mu gitondo kagaho duciya igikoma cyo cyaribagiranye hari abantu mbere bagiraga gutya nkabona nk'umuntu amaye nk'agahumbi cyangwa se hashya nk'icyumweru mbona kama nk'ikiro cy'ubugari gutyo mu gihe runa ni ukuvuga ngo ari amafaranga twabonye miliyoni eshatu n'ibihumbi mirongo itanu na birindwi magana ane na mirongo itanu yanditse hariya ku mpapuro zo kwa muganga abonetse ikibazo cyarangira ayo mafaranga abonetse rwose pe kuko kwa muganga babyanditseho hari ababonye ibyakenerwa kuri jyewe hari amafaranga abonetse ubuzima bwanjye bwakomeza nkakomeza no gushima imana kugira ngo wenda dusoze ikiganiro cyacu ni iki wabwira abantu bakurikiye Umubavu TV turabizi hari abantu benshi badukurikira baba bari mu Rwanda no hanze habamo abantu bagira impuhwe bafite umutima wo gufasha bumva ikibazo cy'umuntu afite wenda nubwo badashobora guhita babona buriya bushobozi bwose ariko wenda simba arebeye mu mifuka hari n'igihe harimo babufite ariko ni iki wumva wababwira abadukurikiye ku buryo bafite n'umutima wo kugufasha bashobora kuvuga ati hari icyo namufasha mu by'ukuri nzi ko hari abanyarwanda bagira umutima w'imbabazi njyewe mu by'ukuri icyo nasaba umuntu wese waba ari kunyumva cyangwa se akurikiranye iki kiganiro ni ukuri imana yo mu ijuru iramutse imukoresheje hakagira uwagira icyo akora nkava hano mu rugo nkajya kwa muganga nkabona ni intambwe yo kujya kwa muganga nashimira imana kandi waba yagize icyo akora wese imana yamuha umugisha turagira ngo dusoza noneho ubabwire nimero yawe ya telefone ukoresha niba uyifite ku buryo hagize umuntu uvuga uti ni wenda mbonye magana atanu mbonye igihumbi mbonye bitanu nanabimusunikira abana bakabona icyo kurya mu gihe ategereje ko haboneka ubuvuzi wayibabwira nta kibazo mfite telefone ifite nimero 0 7 8 76 48
rimwe iminani ibiri nongera uyibabwire ntacyo 0 7 8 7 6 8 1 2 yanditse ku mazina yande yanditse ku mazina yange niyo nsenga Emmanuel turagushimiye cyane rero ukomeze kwihangana ngira ngo iki kibazo cyawe cyumvikanye cyane ko wanakigejeje mu nzego bireba nubwo ntacyo bakumariye ariko mukomeze kwihangana turabigeza aho bigomba kujya naho bitageze bihagere kandi ibyo ari byo byose hari benshi bagira ibibazo biruta n'ibyawe bikeneye n'ubushobozi bwo hejuru bagafashwa bikagenda neza namwe mukomeze kwihangana kuri murakoze ndabashimiye kandi shimiye n'abanyarwanda bari kudukurikirana hirya no hino murakoze murakoze cyane.